Wari ugiye guke? Waguherekeza? Oya, ndi kwihuta. Si kwihuta se? Ubu ngubu nta nubwo waca ngo ubanze usuhuze umuntu amani, mubanze mumenyane, mwibwirane. Mbese singusuhuje? Umva se nyine. Umva se. Mama yo! Fata akaguru, fata akaguru, fata akaguru. Ziba! Uraho neza? Ko umeze gutya? Ameze neza, ameze neza, ntari. Kandi kubona warize. Nyine aunty, nyine mama arimo gushaka kunkingira ikigabo kinduta cy'igisaza. Mama ndi kumubwira ntabwo mbishaka, ntanyumve. Mama, mana yanjye, aunty, nshaka kungira inama basi, umbabarire uganirize mama, ndakwinginze. Ariko se mama wawe yasaze? Umva mama, ntabwo nzi ikibazo afite muri iyi minsi. Wirira rero nawe, wirira. Urumva, mama wawe ni ugushaka ukuntu umuganiriza niba cya kigabo utagishaka. Aunty, ni ukuri do nta na gato ngiye sinyisha, mfite chéri, ni ukuri, sibyo? Umunsi warakibonye, mwarabonanye? Nyine twajyaga duhura kikabimbwira, ariko nyine nkabifata blague. None mama ari kuza kumbwira ngo agiye kukinkingira Si mu we minsi kuki wavuganaga nacyo ko banza aribyo cyagendeye? Nyine aunty, urabona mfite chéri, sibyo? Njye mfite boyfriend dukundana, tunamaranye igihe, sibyo? Kandi ndamukunda. Ubwo rero mama, ntabwo nzi ngo ndabigenzane, niba ndamutoroka nkigendera. Aunty, ntabwo mbizi. Fiyo, wirira, sibyo? Wirira. Mama wawe ni umuvandimwe wanjye. Nimba imuganizaho akanga kubyumva, njye nzakubwira umwanzuro tuzafata njye nawe. Ibi bintu ntabwo bibaho. Ntabwo ugomba kubana n'umugabo udashaka. Urugo ni nk'ijuru rito, ugomba kwihitiramo umuntu ushaka, mugakundana, mukabana neza. Arakohera icyo kigabo kikuruta, ibyo ni ibiki koko? Aunty, ni ukuri umbabarire umuganirize, kuko mama sinzi ikibazo afite muri iyi minsi. Ari kumbwira ngo umugabo afite amafaranga, ibyo simbirebaho pe. Ako amafaranga ko ashira, mama wawe yasaze? Mama, ntabwo mbizi. Ako umujyanama asigaye afite muri iyi minsi ni ibiki? Ninde uri kumugira ibyo bintu? Mba ntabwo mbizi pe, ntabwo mbizi. Mva nkubwire mwana wanjye, weho wirira, sibyo? Mama wawe ngomba kuvugana nawe. Uriya ni umuvandimwe wanjye, natanyumva sinzi undi muntu azumva. Ndabona warize, amaso yatukuye. We wirira, mbirimo nanjye ngiye kubigufashamo. Mpangayitse nibaza ukuntu mama agiye kunkingira ikigabo kimbyaye. Si ni ukuri nanjye byancanze. Reka nze nkwereke, tubanze tujye mu rugo, uryameho uruhuke, ndajya kumurira nimugoroba. Ni ukuri urakoze. Wirira ariko. Ntabwo nongera kure. Umuntu w'umugabo ntabwo birenze, ngenda bigufashamo. Cya kigabo ntabwo wabana nacyo, nta nubwo byanashoboka. Va man, bro. Yo. Man, inzara irenda kummotora. Ubuzima ni hatari wallahi. Kuko urabona street man ukuntu iba yaraturaburije man. Mva se, mva nkubwire show yatanje none, sibyo se? Wowe tugiye kugenda twikoze street hariya mu muhanda rwagati, ukumva? Man, twirwana nk'abakapa man, naho ngo twakomeza kwicwa n'inzara gutya man. Ariko urabona ukuntu imihanda iba yanyereye. Imvumo nta kintu kirimo, maze iminsi 2 nta gukora ku gafege, nta ntacyo kurya. Man, wereka tugende street dushake icyo kurara. N'abana barabuze, ituro ntikiboneka n'iki. Aho cyabereye cyowe none. Ase wabaye man. Man, icyana uzagitera utariye mabera ya nyoko. Man, ujye ugabanya ibyo bigambo, sibyo? Nubwo wananze street urabizi kabisa. Ku kintu kijyanye no gushona, ikintu kijyanye no kurasa bora abizi ndini. Nyumvira kama nayo wallahi. Umva mwabaye gute abana b'ikibungo man, wagiye kurarenga aho ngaho. Utangiye nimba wahaze ibigori by'iwanyu. Base bro man, unyibutse gakondo. Ase wagiye umenyera nyoko gake. Uri kumva. Wallahi ngomeri ndagatuma. Urabona imihanda iba yanyereye, ukaza kuzana ibidago hano man, hako wabaye ute? Man, wowe utangiye kuzana meri man. Fata paka musenze wowe. Ugenda gake man, ubuzana ibintu by'idago, urabona imihanda yanyereye. Waretse tugatera tugashaka ibigori man. Uri kumva? Man, wowe man, ejo bundi uvuye i Madrid, ikigori warakiriye umusayo ungana nk'inyundo. Sawe None ngo mvugira nta mabuye marasha. Shaka kongera gusubira ku ngori man, ingori reka reka ndagaswa mva ahubwo murabure wowe bo. Ubundi hari inzu ukodesha street man wowe kugira ngo umenyere gutya. Ubu si ni kadasiteri utuyemo mabere. Ibaze Ubu iyi nawe. ni imvumo, ni kadasiteri. Ibaze nawe ngaho uzahunge se ugende man. Se muvandi, ko nari nje kukureba ukaba ugiye? Ndagiye ku kazi, hari umuntu umpamagaye arankeneye, ngiye kumupima mu kanya gato ndagaruka. Izere ko atari ibyihutirwa ko nagushakaga. Uranshaka cyane? Cyane pe. Wambwiye se ubundi ko turi babiri, ko nta muntu Ese uri ubundi? butwumve muvandimwe, hari ikibazo? Waranyanze ntukinansura, sinzi ikibazo wahuye nacyo, ugiye mu biki? Mana we, se ubu nakwanga nkakunda nde kuri iyi si ya Rurema? Ko ari we mama Ko ari wowe, yadusiganye. ari wowe muvandimwe umwe rukumbi ngira, nakwangane? Ntabwo nakwanga, ntibishoboka. Ahubwo umuntu aba ahugiye mu tuntu tugiye dutandukanye, agasa nk'uwibagiwe umuntu mo gake, ariko agatima karagaruka nkagukumbura chéri wanjye. Nase ko numvishe ugiye gukora amahano muvandimwe? Amahano? Amahano kize? Umuntu ungana nkanjye w'umukecuru koko akora amahano? Mama Fiyo, wowe twareranwe, uzi neza ukuntu mama na papa batureze, niwowe ushaka gufata umukobwa wawe ngo umushyingire uriya musaza? Ese nibyo washakaga kumbwira? Byambujije amahoro. Waraye udasinziriye ngo ngiye gushyingira ngo umwana ngo umusaza. Nase wabikora? Nese uriya ni umusaza? Iki? Ego ko Ahubwo se mana uriya mugabo yanjye. ntaruta umugabo wawe ra? Ntiyamurutaga? Oya, winzanire umugabo muri ibyo. Oya, mbabarira. Twumvikane. Twumvikane muvandimwe. Yego. Nturi inshuti yanjye? Cyane. Ntunkunda? Singukunda? Uramenye utitambika mu byanjye. Kuko uramutse ubyitambitsemo nawe nagushyira ku ruhande pe. Ko mwabaye gute Abanyarwanda b'iki gihe? Uri umwana uhaza iby'iwanyu, uje kumpagira. Mbase man, ifunga urwo runwa man. Reba ururezi hano sha. Kandi ikibazo cyawe wiyahuza amagambo, nta nubwo utuza ngo umuntu akubwiye. Dore rurimo ruracwirana n'inkonda ari uruntu rw'urugabo. Njyewe ncwira inkonda, njyewe ncwira inkonda, agahanga kabyimbye nk'ak'umuneke, ubu uri kumva umaze kubyimba kugeza bene aka kageni mama. Kuva nkubwire wowe, nudacunga neza munsi bagusanze muri iyi genyero bazaku. Umva se, uriya mwana Uretse umwana wa nyoko, umva. Reba ukuntu ameze neza Ese we, kabanya ni ibigambo umuneke. wumva? Ase wagiye ugenda gake mani, uriya mwana ni uwanjye, uri kumva? Uri nyirarume, Ntuterese uri kuva kera wagiye ugenda gake mani. Mbaga ndagenda gaswe ninde? Hakitabo wagiye ukuramo n'imbuto wakintu wagira, uriya mwana ni uwanjye wakintu, nagutanze kumubona mani. Umva se, nagutanze kumubona, urabizi nagutanze kumubona. Umva nkubwire, sibyo? Tanda kumenya ko nagutanze kumubona mani, utazazana ibintu by'imikino nka nakujidura. Uriya mwana wowe uramuzi wowe? Uriya mugabo afite agafaranga. Si n'agafaranga, ni igifaranga. Uriya mugabo afite amafaranga. Uriya mwana wanjye atagiyeyo ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Ariko none si yarangiye. Umusaza ungana kuri ushaka kumushyingira umwana kubera amafaranga? Harya ntabwo ujya ukurikiranya inkuru nkoranyambaga? Vestine yashatse ungana iki? Oya, ibya Vestine byihorere, umuryango wacu ntabwo ari gutyo Oya, tubaye. oya, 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 twumvikane. Wikwitambika mu byanjye n'abana banjye, uri kunyumva? Nta gise cyabuze. Niba nta gise Uriya cyabona mwana nawe. aramutse atagiye kuriya mugabo, ntabwo byavamo. Oya, reka nkubaze, njye nyina wabo ntacyo mfite cyo kubivugaho. Uri utari mu ruhande rwanjye, ntabwo uba mu ruhande rwanjye, uri umuvandimwe wanjye koko. Veredia, ko wakundanye n'umugabo wawe mukamarana igihe mukundana, muri mu rugero rujya kumera kimwe, he? Afite amafaranga aringaniye, mugakuza bariya bana bakiga bakarangiza, akarinda apfa ugasigara ubishyurira n'amayuniverisite barangije. Niyo mpamvu nanjye umuruho wankurikiranye nkaba ndinze nsaza ndushye. Ariko noneho uriya mwana wanjye nzi neza uyu muruho azawunkuraho biciye kuri uriya mugabo. Mbabwire man, sibyo? Wigabanya ibyo bigambo, brother, sibyo? Wigabanya ibyo bigambo, kuko n'ubundi ntiwandenza amavi, n'ubundi ngo wankanze man, unkwejejeho akageri nikubiza hasi bitewe n'inzara. N'ubundi wowe urangije nasanze uribyita, man. Nasanze amahirwe menshi ni uko ugenda gake, nanjye nkagenda gake, uri kumva? Vuga buke ku manywa. N'ubundi dore umaze iminsi mbona dike kubyimba ni kubyimbana, nkabona murayiseseka mu migano umunsi mpiriye yabanje ikayi. Ahubwo hera ku maguru, nanjye mpere ku mutwe. Wowe ahubwo uzanye igitekerezo noneho nyuma na nyuma, wowe caringi caringi. Wowe turamuhurira man, watanaducika. Turamuhuriraho nyine. Urushye ute se? Urushye gute? Muvandimwe, reka mubwire, uzi ko ariya mafaranga nawe azakugeraho? Buriya ndakubaza, umwana wanjye yaba ameze neza, wowe kamera nabi. Ibyo tutaboneye mu gukura kwacu urashaka ngo tubibonere hariya ku mwana wawe? Ushaka kumugurisha? Twumvikane rero. Ehe. Ndumva ugitsimbaraye. Oya. Ndumva ugitsimbaraye, uri kunyumva? Uri kunyumva? Sunani. Nawe uzirikane ko nakureze. Nta soni ufite? Ubizirikane. Uburyo utabayeho ushaka ngo umwana wawe ariko abaho? Umva, twumvikane. Yego. Turi kumvikana? Turumvikana. Niba utari mu ruhande rwanjye, nawe ndagushyira ku ruhande. Kubera amafaranga? Ndagushyira ku ruhande. Kubera amafaranga? Ariko umwana wanjye Fiona nzamushyingira uriya mugabo. Umuntu urimo arakugira Wabyanga. inama ari kugushuka. Wabyemera, wabyanga, wabyemera, nta kizabikuraho na kimwe. Ndabona utakiri wa muvandimwe wanjye wa kera, sinzi icyo wabaye. Nta kintu kizabikuraho na kimwe, uriya mugabo agomba kuba umukwe wanjye. Ubu watsimbara nyine, ntabwo. Nta kintu kizabikuraho na kimwe, ntabwo wabimbuza. Ese umwana wawe arabyemerera? Yabyemera atabyemera, ariko ndi nyina, ngiye ngomba Uramuhatiriza kumushakira ibyiza. Umusunikiriza uriya mugabo? Cyane rwose. Umva, reka nkubwire ibizaba nyuma y'ibi ngibi. Sindi umuvandimwe wawe? Ibiki se? Si twonse rimwe? Sindi kukubwira ukandeba bati: "Ah, we nta n'icyo umbwiye." Kubera amafaranga, amafaranga arashira, kandi namara gushira cyangwa sinzi uko bizagenda, uzambwira. Umva nkubwire, chérie, uriya mugabo amafaranga ni umuzi kuri we. Ntabwo amafaranga afite yashira, ntabwo bishoboka. Amakonti afite ni menshi. Ariko umugabo ujya hanze za Burayi akongera akagaruka, uriya mugabo ni umukire, amafaranga ye ntiyashira. N'uwawe yarayafite kandi yaragiye arayasiga. Genda ibyawe. Umva, twumvikane, nta nama zawe nkeneye. Ubyumve, ubyiteho, ubishyire no muri urwo rutwe rwawe, nta nama zawe nkeneye. Ibi bintu uzabyicuza, uzabyicuza nyuma, njye mba nakubwiye. Nicuza se? Wishyize hejuru ngo Ni amafaranga ibyanjye, ni jye uzabibona, uzadukenera nyuma byaragucana. Ntabwo nzabakenera, ariko ufite amafaranga buri gihe. Ah, sister, vipi se? Biracamo se? Meze bo? Eh, ko mbona utari muri feeling neza se? Mama, none se umukobwa mwiza nkawe uvuye he se basi? Oya, hirya gato. Ah, wari ugiye gukeza? Waguherekeza se? Oya, ndi kwihuta. Si kwihuta se? Ubu ngubu nta nubwo waca ngo ubanze usuhuze umuntu amani. Mubanze mumenyane, mwibwira. Mbese si ngusuhuje? Umva se nyine basi. Mama yo! Fata akaguru, fata akaguru. Fata akaguru. Oh, Jackson, bite se? Uhuze cyane. Ntabwo ari cyane, ni agafatire narebaga yuko bakanyoherereje gatunganye. Ubuzima bwa business ntibuba bworoshye. Umeze ute se wowe? Ndaho, bya bindi nyine byo kurangiza amashuri aho ngaho. Maze kuba ikigabo, dore usigaye unanata. Reka da, kukuruta se buriya ni mu burebure, kwa kundi kw'abana bari gukura vuba vuba. Ubu nyine icyo nashakaga gukomozaho, ko mbona umaze gukura, nkaba ntarabona n'agakumi kagusura hano. Aho uzibwira sha. Nta rusaku urimo urumva ni hejuru kwawe. Si urw'umukobwa. Bari nk'umuntu bari kunyuramo cyane. Ese dutaba cyane bya birara biri mu byaro. Ukitonda ariko ibazo ugiye ugasanga niwe weho uhuye n'ibibazo. Mani tubyihorere mani twese. Kuki mwihuta? Kuki ukunda kwihuta? Reka tugereyo turebe. Ndumva bikomeye nawe. Reka nkwereke. Ariko ntabwo tuzi abaribo. Kandi urabona ni n'ahantu tubana ni igishanga. Ntituzi neza nimba ko atari umuntu bari guhohotera. Sibyo? Ikintu tugiye gukora. Tugiye kugenda dusa twabiteguye fresh. Sibyo? Gusa nk'abari abari urakushaka kugenda ugasanga buhuye n'ibibazo ugasanga gusa nyine tugiye kurwanaho. Ariko n'uwo nguwo afite ibibazo. Ikiba kibi. Ni Imana ibizi. Ubwo tugiye gutabara twaburamo ubuzima. Nuko. Twagiye. Nizere yuko ndi bubanze. Nizere yuko ndi bubanze. Ziba. Babari. Wewe murarwanira ibintu turi bubanze murarwanira ibintu. Uragira ducika wakikorye. Umva nkubwire sibyo. Ni uri bubanze sibyo. Si ibintu byumvikana. Umva nkubwire. Fatira ngwere. Umva sister. Genda banzaho ntago nkubabaza. Umva ntago nkubabaza. Basi wafashe akaguru wakibona. Nibiki byaba? We. Ndakura. Watuze tuvuga. Tuze tuvugane mama. Umva se tuze tuvuga. Umva ma tuze tuvugane. Mwana mutuze twumvikane. Tuze twumvikane. Watuze tukavugana. Mwana tuze tuvugane. Umva tuze tuvugane. Mutuze twumvikane. Amwe. Asobanura. Ubundi abarara bari mu bikira. Mutuze tukavugana. Mutuze twumvikane. Mutuze tuvugane. Mutuze. Uri kwa nyine. Se mwana wako umaze gukura se. Najya nkubona nagakumi. Si ukukoshya ariko ntabwo ari ukukoshya, ndashima yuko rwose wagiye witwara gutyo. Ariko akazanye nabyo nta kintu byaba bitwaye. Kumenya yuko umwana avuye kwibere. Ibyo bintu ko numva ari ibintu ntajyamo agaciro cyane. Urabona ko ndangije kwiga. Ariko nabyo ni igice cy'ubuzima ugomba kumenya ko birakureba. Oya birumvikana ariko nibwo nkisoza amashuri nawe nkuko ujye bidushishikariza mbere umuntu urangije kwiga areba ibintu bizamuteza imbere. Wakiga nandi nta kibazo, nta nubwo aricyo cyajyaga imbere kurusha ibindi. Ariko nawe urabona igihe mama we yapfiriye ugakura ukajya mu mashuri dore urayarangije. Natekereje ndavuga nti umwana wanjye wanteraga impungenge ko atakigwa mu ziko washaka umugore wowe shumbusha. Ahubwo ako nawe rero ikibazo cyawe usigaye ugenda uca ku ruhande uberere ibyo bintu wowe wagiraga umbwire hari ahandi washatse kunyura nyine kugira umbwire iyo sansi. Oya na biriya twagombaga kubiganira. Uyu uza kumbwira yuko hari gahunda ufite nari kukureka ukabanza ukanyuraho nakakurikiraho. Ariko niba nta gahunda ufite nkuko ubimbwiye nyine simvuze ngo uhagarike cyangwa ngo uhite utangira gupigana nanjye. Ariko ntabwo nabikora nakugishije inama umugore n'umwana wundi. Birumvikana ariko umugore ndumva ngiye kumuzana ntacyo jyanwa ndakuze nsoje amashuri. Voilà. Nicyo nashakaga kandi ugize neza kubyemeye. Wenda sinzatereta byo ku rwego rwawe ubwo ntarakubona, ariko njya nyura ku tundi twana ku mapoto nijoro nitahira. Ariko buriya ndaje mbipange neza ndebe ngo umwana wanjye azaba ariho gute. Mukasaramutse aje ari udashobotse. Ariko Imana ibiturinde. Hanyuma menye ngo uzaba uherereye ahangaha kuri ibi bifaranga ntunze, nanjye n'umugore wanjye tuzaba duhereye ahangaha, n'abana tuzabyara. Buri ugiye kugira barumuna bawe urusha imyaka ingana gutyo. Ariko nagushimira pe, urakoze, uri umuntu umaze kuba umuntu w'umugabo. Oya, njye ntacyo byantwara. Ndabona si umuntu usoje amashuri se ubwo yaba akirwana na se ngo yazanye umugore? Ntabwo ari byo. Ntabwo yambangamira, byaba byakunda bitanakunze. Ubwo naba nararuhiye ubusa, minerivare zaba zarahiye, zaba zarahiye. Ngaho rero urakoze kubinyemerera. Oya, nta kibazo, ahubwo ngenda shaka nyine dupange, nanjye ugire ibindi bintu nyine nyimuriramo. Numva ko ni mu minsi iri imbere nshobora no kuva hano agusigana n'uwo mugore wawe. Ariko si ibyo nakoze nibyo bikeye, ibisigaye nibyo byananira koko. Urangije amashuri agutwayeyo utaramenya no kwimesera, ubaye umugabo, ibisigaye nyuma nibyo byananira. Oya, ntabwo byakunanira. Nzabikora. Wowe urumva ko nyine nta kibazo. Akibazo ahubwo reka ndebe utungura hano hanze n'ubundi. Uze kugera no ku igaraje, uze kugera no ku igaraje undebere ko ya modoka yakize. Ndumva nkeneye kwicara aha ngaha nkabaga agakawa. Sawa, ndabikora nta kibazo. Ungerereyo, ntabwo njya nizera abafundi. Mani sibyo, gonje nje kure sibyo. Mwatuje mukarekurana. Amahoro asanzwe, amahoro asanzwe, amahoro asanzwe, amahoro asanzwe. Murekurane mani. Nese mani. Mwumva ducoca amagambo rero. Uri kumva. Guca bugufi bisoza byose. Uri kumva. Namwe muri abarara b'imihanda murabizi. Uri kumva. None se mani ko tuba twihaye boro. Mani nta bintu by'igengo. Ubwo nkubwire bro sibyo, reka nkubwire sibyo. Je nakwica man, nagukuramo ijisho man, we naguhandusha imbaraga. Nimba umuntu yirobeye boro man, urabizi nawe uri umurara, ndakuzi sibyo. Ndakuzi ejo bundi twaryanye boro ya kazungu man, ndakura man, wowe uri kunsiga indagara man. Umva uvuga utanywa man, uvuga utanywa man, je uvuga utanywa. Umva nyine nkubwire, uri kumva, we tuza gake tugende gake man, dore abarara none utabeshya. N'ubundi ndabona namwe muri genge muri abarara man. Wenda urumvikana. Yes. Ariko iki gisare cyawe. Ubundi ni iyihe mpamvu ubona umwana nk'uyu ni uramuzi muri abantu b'abakene. Uramuzi uri genge niba yateye ikazamuka imihanda igafata icyana ikagita yahuzu, nawe urabyumva uri kumva. Si ibintu byumvikana, si ibintu byumvikana. Ntimwarabura umwana si ibintu byumvikana. None se mbase sushona yahuzu mujye mugabanya ibigambo man. Nimba ubundi gute mutwinjira mu mvumo mutaberewe oning ubundi dukora intambara basi. Oya man, jya none mutamurenge y'igisirikari y'iwacu uri kumva mutawe oning. Wereka nkubwire kwanza hamagara man, usangiye intambara na kurwana ntago birisa, ntago biri size bro. Mwakiye mwumvikana wallahi. Afana mwadutabaye hano reka hano bita gashaka ahantu kuko bashaka. Nukuri kw'Imana murakoze. Ase mba mubwire ubundi nka buno nawe rero wakoshije iki gihe uzi guca no muri bino bintu by'ibigano meze nk'ahantu n'ahantu habi. Nari mvuye gusura mushuti wanjye hariya hirya, nari ntashye none ndangije mpita nabo hariya hirya bahita bamfata. Aha ngaha ibisambo cyane ntuzongere kuhaca. Ntabwo aribwo bwa mbere aha ngaha njye hari igihe njya amanyura ahubwo si uruwahe ngo ngasubirire mu rugo. Ngayihangane basi mumerekeze nongera guhura nawe. Ngayihangane basi sibyo, ihangane. Nyine mumerekeze. Mu rugo ni heza ahubwo ari hirya mu kiyo. None se mama uramuherekeza? Turamuherekeza mama. None se uri kubona umuntu wamusiga ahubwo se nta nubwo yamenya ni wabo. Ntabwo yamenya pe. Ni kuri kw'Imana. Witwa nde? Nitwa Karine.